Ko nitwa Hakizimana Vital, andi mazina bakunda kunyita banyita Tonto w'abana. Ngira ngo uko ibi biba byateguwe ntabwo ari ibintu biba bidutunguye, kubera yuko amabwiriza aturuka mu rwego rwa konferanse ni uko buri ntara yose na buri torero ryose twategura gahunda za festival ndetse n'amateraniro makuru y'abana. Rero iyo tubashije kubigeza ku buyobozi bw'intara, tukabigeza ku bayobozi b'itorero, mu rwego rw'itorero abayobozi b'abana duhita dutegura uburyo twabona amateraniro yabo. Ni muri urwo rwego twabiteguye yuko byaba kuri iyi tariki. Niyo mpamvu ubona abana bateranye gutya, ntabwo biba bitunguranye kuba habashe kuboneka wenda umubare w'abana bakeya, ntabwo ariko byari bisanzwe. Ubutaha twari twarateguye amateraniro haza benshi cyane, ariko imyiteguro uko yagiye igenda abana bagiye babyumva cyane, ku buryo ubutaha bwo ntabwo tuzakora amateraniro ngo haze bakeya, hazaza benshi barenze aba ngaba. Hari akabazo kabashije kubonekamo bitewe n'imyiteguro, ariko ako kabazo kari technique tuzagakemura. Mwabonye umubwiriza w'umwana Amizero Jije, kuba mwarahisemo kumutumira mwatekerezaga ko impano ye yatanga irihe somo, yafasha iki abana bagenzi be bo muri iyi ntara? Ngira ngo Amizero Jije tujya gutekereza kumutumira, tumuzi ku kibwirizwa cyitwa ngo "Nyogokuru mubi". Abana twaramubakundishije cyane, ndetse twifuza yuko abana bamwigiraho nabo bakabasha gushirika ubwoba, bakaba babasha kubwiriza mu rwego rw'intara, bakazamuka muri konferanse, nabo bakazamuka ku rwego nk'urwo Amizero Jije agezeho. Niyo mpamvu yatumye dutekereza gutumira uyu mubwiriza Amizero Jije. Twashaka kugira ngo abana babone yuko nabo haba mu rwego rw'itorero, haba mu rwego rw'igihugu bafite ijambo. Ubwo rero icyo cyaradushimishije cyane kuba Amizero Jije ababyeyi be baremeye kumutwoherereza. Ubuyobozi bwa konferanse, dushimira cyane umuyobozi Matilda wemeye kuvuga ngo uyu mwana nzamubagezaho. Iyo ni inkunga ikomeye cyane. Ngira ngo wabonye yuko abana bamwishimiye cyane. Ibyo rero byadusigiye isomo rikomeye. Nicyo wambajije, isomo rikomeye ni uko buri mwana wese wabonye yuko yari afite amatsiko yo kumureba no kumwitegereza, ndetse hari n'abifuzaga kumukoraho kugira ngo rwose nabo iyo mpano bayisigarane. Ibyo rero ni ibintu mwasigiye iyi ntara yacu. By'umwihariko tugashimira Radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro nayo yaje kubana natwe nk'intara ya Kirabo mu cyiciro cy'abana. Ibyo byadushimishije cyane. Murakoze cyane.